Rwenderi yigize ngajajara ngo nje ntanywa. Uyu munsi amafaranga y'amakara yo kumva ndayanywa amvura yaguye nanje ngiye kuje ndaja mu bandi aho yampereye imbari n'imbariro aho yampereye umunsi umugozi ndahambiza aho suri kuriri abira asamo Sebira kureba bakuba ndi gutyo nasanga bya Yesu ararobanura ngo nibyo kumakara ngo nibyo kumbabura ngo nibyo muzika Sebira mureba uyu munsi ndazica amafaranga y'amakara yo ndayanywa umudende kono ndi kugwiza ndayanywa amafaranga y'umuntu baranka umudindiri gwa mbere ugwa kabiri ugwa gatatu ugwa kane kuko inkwizo ndazibonye umva uyu munsi nawe nushaka uhore uyu munsi ndateka arasanga ibiryo byahiye umugore ugiye gucana izi myase n'abanyirabukwe n'abasebukwe bahaye ibikari ntibacanaga izi myase ego mana myase ngo nigeze kutasha abandi bose ni ukubera Sapani banguka za ntama waziragiye zahazi iswawa musize mu rugo nangagiye kunywa yo kanwa mwiza twagiye kunywa ngwino hano nkubaza banguka bino nkubana zinyakira wabyaye ntaribwaga n'imbwa mwana wa dore ndaciye nazira zose nizaje enda sino ngwidushira hara ku mugozi baza tuzihambire nje kureba two za ntama zariye zahaze nangujane kamwe urazishobora mama izi mwine zishobora nanda bishobora nje kwiragiriza enda fata ariko uryaga ibyiki nturyaga inusu umuceri n'ikiro cy'akawunga enda ibi birakunaniye ubu utu ndi kwereza izindi kwereza ntongice izindi izi zose sinazihari mu kibariro ukubona atari zo gusa turatomboye none nawe nyenyenyenyenyenye bizwi nje kwiragiriza ariko bapani uringegera nkasco usuzuguye uzabyicuza akabura nikaboneke ni nyina w'umuntu kandi byose ndabivugaga nawe ziba horota urambonera ingegera y'umwana none nacika amaboko yo kaminagarawe nacika amaboko si kuburyo zinaniye umva ndanawunywa niko nyiraso wabyariye aho ngaho cyane inkwi nazigize nukuri ndagatora mama inkwi nazigize Rwenderi narasarishije inkuru zigize nta makara naguhaye wewe uteye turutse he nta makara naguhaye amakara ni kimwe no kubunyamari inkweto ni ikindi ubwo ntasore ufite umugabo ngaho ariko noneho ndahumaniye ngwiki nangwa nahumye ubusiku inkweto zihuriye n'amakara ubwo bigufasha nibiki ibi uri kugenda uragutoraguzwa hano ni ngo atasiyo kunkwi zanje aho wagenda uranywera wenyine nje kubwire nkurangirize nje nyasogo aho wanywere wenyine ntabwo nanjye ndabaye kuri kabari uyu munsi amafaranga y'amakara naciye inkwi ndategeka kunkwi nindangiza kandi ikindi gubi kuramiza nkweto umpereze nyuma kugamba n'ibindi byose naruguceka ibesha gore twahabuje amafaranga naguhaye yo kugura amakara ahubwo uri kwitoragura amagufa ngo ni umpa amafaranga ni kimwe ubutampaye agasuru ni ikindi nisoni uje vuba naje ubu namenye abandi bajaga guha amafaranga uyafatuje kwirigura kunywa midindiri yanyu ngo gutoragurika izi nkwi ushaka hano ho kuzicana nje namenye abandi bashaka utazagira ngo nizango
ngere mu rugo ubu nsanga nta muntu byahinduye uriyo imirisho rwa rwana rwawe ruri hehe ko rutagiye kuragira biswi nyakwiragirira. ariko bapani uri ingegera nkaswo usuzuguye uzabyicuza akabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu kandi byose ndabivugaga nawe ziba para nayo rwabengegera nkase uri kumumbaza sindamuhetse uwo mpetse ni gapombe dore nguyu isoni uwo mpetse dore nguyu undi sinzagiye gucangaramo ibi biti ngo ni intuzi niba unshakore kwizimwi kuko amafaranga ndayafite singayo uzikorera ingiye imihana yose ndi gushakisha amafaranga ndayafite ariko nanjye ndaje ndakora igishoboka cyose ngera aho abandi bagore bari narazimiye nasigaye inyuma nako bacuhiriyemo nasigaye inyuma dore maje kumva nyirasoko nkubwire yaba inyama ibiryo byose urampahira naciye inkwi zirabiteka uyu munsi ninjye nawe ndamuhahira agakoni ku gakoni tubiri kuri tubiri nari nasize amafaranga yo kugura amakara umva ureko urabona amafaranga yo kuja guhaha ndi kuyahakana ibyo bikwi urebe noneho kari byo teka ayigada akiwe uhahe nanguro rera go mpaye gamakara uranga umusuruzi bari kurya ni umudindi nagumanura jipo nimbura umudindi sirabura umumanura jipo wiki ndagiye agacuhiriyemo nanjye nageze mu nama z'abandi bagore kwiyamye nk'uburikiza ibyo n'isoni ninde wajana nawe kwa rwanda rero kubwe ko basabaga umunyu ku buryo wakwirirwa uri gushakisha ibintu fatwa nibi ngibi rero umusha kubicana watuza n'ikibuno ko gikeneraga wese watuza reba ibyo bijana maze ubwira n'urwo ruhungu rwawe niba rutagiye kuragira amatungo siko ndi kubona hariya siko mfite inkwi nyinshi warambura iyo shati tugashiraho ko nagwijije tukaja gushaka urabibijana nje nyasogo inkwi naciye ngo ntinzi ijana ngo guhaha ari kumpimbisha guhaha si agama kanendagura ibiro 10 kari ngaho inkwi zirabonetse zirantekera icyumweru nirorerere nanabihahamo ariko no kunywa nkanywa ariko nayo kugira ngo arye imwe mpeke Mushere wagiye Mushere ngwino tugende nta kuntu najandarara muri kiracuka nje nyasogo nta oya mwaje tugende arabona uyu munsi waramwiteguye